tekereza yuko uyu munsi wa none mbonye wenda endurance physique maze kuza kuko nabonye mutoza kirishye ikipe ya kabiri ntekereza yuko nabyo harimo solution ndatekereza yuko wenda dukwiriye kugira igihe cyo kubona ikipe yacu 11 ibanza ariko mbonye mu byukuri harimo bice yagusa n'ukora 11 babanzamo no guhuza umukino ariko urareba ugasanga côté physique yo ashobora kuba yarakoze akazi gahagije nta kibazo ngiye ntekereza mbifiteho nta nagite byose ni slow by slow no kubaka progressive so ndatekereza yuko champion izajya kugira kwite ndumbye mu kintu tufite kwite 20 20 tumaze kubona le 11 kibush umutezda uba mu ikipe umunsi ku munsi ari kurikirana umwitozo match abakinnyi bashya baje muri ekipe uri kwabona gute nabo ndi buvuge cyane ku bakinnyi bamwe mpointa ku muntu umwe ndagerageza kuvuga ku bakinnyi muri rusange bose urabona yuko barimo baradufata ku mitoreze y'umutoza yes abanyamahanga ku banyamahanga biraterwa harimo abaje nyuma bagomba gufata kumenya kugira time yo kwa doctor physically technically n'ibindi nk'ibyo ntekereza yuko byose it's a matter of time ntekereza ko iyi kalendari ntabwo ari mbi kuri twebwe ntekereza yuko burya gutangira imikino hafi ne ukinira mu rugo ukina n'amakipe utekereza yuko atari mu rwego rurengeje wenda urwurimo ntekereza yuko atari bibi nta make nimwe yoroha muri zose ariko ntekereza yuko gutangira mu rugo utakoze urugendo ndatekereza ko bigabanya pressure hanyuma imikino yo kwishyura cyatandukanye n'imikino ibanza ni byiza cyangwa nta kibazo kirimo byose uko byagenda kose ubundi nta n'impamvu yo kuvuga ngo musubiremo uko byari bimeze ntekereza ko undi muri karandiriye nyayo nzi muri standard ntabwo biriya bibaho ariko uko babikoze ubu ngubu ntekereza ko ari byo yes uhagarariye Homme Integres rero hakorwa ikintu mu kigero icyo ntekereza ubu kugeza uno munsi cyo tugomba gukora ni ugushyira imbaraga hamwe kugira ngo ari staff technique ari abakinnyi tubahe imbaraga ubu kiba gisabwa nta kindi ni imbaraga z'amafaranga imbaraga z'amafaranga zahoze ziva harava iwacu mba Homme Integres harava mufata n'ibikorwa bacu batandukanye bari mu mujyi wa Kigali ntekereza yuko yego si menshi ariko uburyo tuyajeramo bizatuma tugera kuri byinshi yes urubambye icyo mbabwira kugeza uno munsi nta rwitwaza mufite ni mukanda akanyenyeri uko ubishoboye 182 8 81 00 55 67 akadirisha mukora igikwiriye kuba Homme Integres rero twebwe ni murebe ku rubuga ruduhuza dutangire dukora akazi kuko biradusaba byibuze yuko dutangira tuzi ko dufite prime za match 5 zose ko tugomba kuzitsinda